Aho twokuba tukaje ko ari wowe ufite amagambo meza y'ubugingo. Uhimbarwe izina ryawe rikomeye ma. Ushimwe ko wongeye kunezeza ubugingo bwacu muri iki giterane. Ushimwe ko twongeye kukumva. Ushimwe ko twongeye gutahura imirimo y'intoke zawe Mana. Wabwa icubero ku ijambo twumviye aha. Indirimbo zaririmbwa Mana, amasengesho yasengewe aha. Uyu musozi Mana, iki kibanza, oh! Humvikanemo gukomera kwawe. Ayi Imana ya Isirayeli we, byaduhe kubona cya gitondo cyiza cy'ubugingo. Mwami Imana yakwizerwa no kwiringirwa, tubashe guharanira ijuru kuko ari ryo rikuru mu byo dukora byose, mu izina rya Yesu Kirisito. Mana, tuzamurire Imana icubahiro, tuzamurire Imana icubahiro. Haleluya! Ah! Twongere kandi arigende mu gutekereza nkavuga ngo se ibitaramo tuba dutarama n'amajoro tuza turara kweri kweri, tuzobona ubugingo, tuzobona ubugingo kandi tuzobona ijuru. Umuntu uzoja mu ijuru abizi ubu nyine, uzoja mu ijuru wese abizi ubu ngubu, ariko utazojamo nawe arabizi, kubera ko ibikorwa ukora bikwemeza neza neza kuko utazabona ijuru. Tuzamurira Imana icubahiro. Muri iyi nzu yarenze aravuga ngo waba wararuhiye iki ngo ujya munsi utabonye Yesu. Tuzamurira Imana icubahiro. Haleluya! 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 Ah! Mureke umugabo wawe azoza guhamya kuko uri umukristo mu rugo, aguhamya ukiriho apana wapfuye. Umugore azoza guhamya ukiriho utarapfa, apana ibi byo gusirimba. Ubu si bwo bukirisitu, no kubwiriza no kuririmba mu rugo, mu rugo. Tuzamurira Imana icubahiro. Haleluya! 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 Tuzamure Yesu icyubahiro twese. Tugire gutya ye. Noneho nari nsabye idakika imwe gusa, ngombe kuganiraho nanje bukeya. Kurya abahanuzi b'ibihe bagomba kubera amaso igihe cy'itorero ry'Imana babiheshejwe na Yesu Kristo, kugira ngo ariko urabona nk'imitwe y'abantu bangana gutya, ejo cyangwa se ejo bundi hogaragara nk'akantu wenda kagasa n'agateye igikuba mu bantu, ko murabona kuko dukoza nk'isoni twarataramiye Imana igiterane kikarangira. Tugiye gukora akantu k'umuhango mutoya, kandi ako kantu nagakurikiranye cyane kuva ejo ku mugoroba, kararogoye ndakumva ndagakurikirana, ndagenda mpuruka ku kimenyetso cyo kumeneka umutwe kw'abashitsi. Abagabo bamwe bagomba kunywa utuntu tunini twa panado, usibye uyu musaza niwe wari kutaka ngo wararwaye, ariko abandi bagumye kunywa ibinini bya panado kubera ikibazo cy'umutwe. Ndabikurikirana cyane, umwuka arambwira ngo kuna neno ambayo shetani iko nayo hapa. Haleluya! Tugiye gukora umuhango mutoya gusa, nari nashatse igitaramo cyane ndakibura, ariko uyu wacu ngo aririmbe ndacumva. Ntimuruzi uriya mwana wacu Dawudi, uriya muhungu umukozi w'Imana urahangana kiva ejo bundi si yamwizeho ibintu bibiri, kandi turabihinyuriza hamwe amaso y'abantu. Yize gukora akazi kwa Dawudi ibisanga n'umwimerere, iravuga ngo ni umuhungu uhagurutse gukora umurimo bikwiriye cyane, kandi ngo ntarabangikanye Imana, ntaranayikorera mu buryo bw'amafaranga, kandi si wa wundi ukora umurimo w'Imana afite randevu mu ikanisa ngo asohoke aje gusambana. Icyo kintu kiremerera abatware b'umwijima biga ijambo. Mu nama ishize, mu cyumweru gishize cyo hirya, iki cyumweru cyo hirya, hizwe amagambo abiri. Hizwe ijambo ry'igiterane kiraha, uruhekane rw'iterane biraha na kivara ihetse. Higwa ijambo ry'igiterane cy'abayumbe n'ibindi biraha imbere, ngo barangize baraza bakora kuri diveri y'uyu mucuranzi nk'imbuto na kivara ikora umurimo w'Imana. Ihagurutse gukora igihe cya Yesu Kirisito gikwiye gishitse. Ngo barangize bareba ibyo bintu bibiri bitatu, Umwuka aragaruka akora ku kiriyo c'abavandimwe wa Segege cabereye ku ikanisa ryo kwa Mushigo, kirazamuka gihuruka kuri Shalom kwa Reverend Ngabo, kiragaruka kiza gukorerwa ahangaha kuri Shalom. Umwuka aravuga ngo ubwo hari hakenewe ishusho y'ikanisa n'icicaro y'umwana akoreramo. Ngo ifoto ye iri ahantu Tanzania bita Mwanza, sindagera Tanzania. Ifoto y'uyu muhungu niyo ihurutse n'icicaro akoreramo. Hagati aho ngaho Imana iravuga ngo aho ngaho niho hari target y'icyatekerejwe cyose. Icyo kimenyetso tuvuye aha kuvuga kiri aha ngaha, niba mucyumvise kuko kihari, ntibiranga iryo jambo kuko ariho rigeze. Umwuka aravuga ngo hagati aho ngo kubera kuko inteko y'umwijima yicaye iremereza igitekerezo, ibikorera hamwe muri rusange, kandi ihujije imbaraga z'abo mwijima kugira ngo hagire igikorwa. Imana iravuga ngo kigize icyo ba cyangwa se hakagira icyo bageraho, ngo birasa nka kurya ko gukata. Murabona iyo umuriro ugiye mu mujyi, abantu bose bumva gusa bavuze ngo ye, wase ugaruka ukavuga ngo ya haleluya. Imana iravuga ngo hagati aho iyo diveri ije kugerwa ku ntego, ni igitangaza cyo tubayeho hano na Kivale. Ariko kandi Imana iravuga ngo hagati aho ngo naje mbahesheje kubihinyuriza mu ruhame rw'itorero ry'abera, ngo kandi ku mugaragaro bigaragara. Hey! Reka dusabe uyu musore natambuke. Haguruka musaza Nyamushushi, uze usenga nkumva kurashikayo cyane. Ushima Imana ku bw'icyo gikorwa kandi urambike uyu mwana w'ibiganza kugira ngo, kuko ni imbuto ikomeye. Ubu nyine twari dutaramye hano, uyu mukobwa asuye muri aka karirimbo bukeya, namabona abagabo batukuje amaso cyane babunguga icyo gihe kandi bakizi n'ubu ko baragisurira aha ngaha. Ariko hagati aho turagihinyuriza aha ngaha ku mugaragaro kuko ijuru ryabitanze, amaze tubashe kukirangiriza. Reka mwene data abashe gusenga babifatikanyijemo nande. Reka turebe undi wundi ufite ubukana mu bya Yesu Kirisito, pana abagabo bene aba ngaba baza basengana kandi. Ariko muze none perezida ngwino, iyi ni imbuto y'uyu mugabo azagomba kubishaza ubutumwa cyane mu buryo bwo gusenga no kuri ibintu zose akora. None ga uyu mugabo arasenga ashima, ariko nawe uhagarika icyo kintu. Nimba wumvishe amakuru y'ikimenyetso ahantu byaranze icyo kintu. Hey! Abantu ntimurambirwe bukeya, turagenda mbabwire ikindi kimenyetso cya gatatu. Turagenda amatora ya Kenya narangira i Nairobi, hazabaho ikintu kibaruramwo abagabo mwo ry'amoko, Abasomali, Abanyarwanda, Abaetranje, Abakongomani bose barimo. Hazaba ibarurwa rikomeye cyane ry'abacayimani kumenya igitigiriki kiri mu gihugu cy'ayo moko. Hagati aho Nairobi wanyu hazigwa ijambo rivuga ngo utazo, kandi bazabarura imiryango, uzogira ikibazo akazafatwa atari uwo muri iyo miryango, akazashakirwa muri iyo lisite y'iyo miryango akabura, kizaza kiba ari ikibazo gikomeye mu baetranje bari mu kiriya gihugu. Ico ni ikindi naco muza kugitahana mu kigezi wanyu. Reka dusenge buba tutarambiranye, dukure ico kintu. Karibu papa. Oya, nje ndaza gushima. Nje ndabanza senge. Mureke ntange haleluya. Jewe ari ijambo rimwe gusa nubatseho ubuzima bwaje bushingiyeho. Tuvuge ngo amen. Ni ijambo riba muri Esaya rivuga ngo guterana ko bazaterana, ngo ariko sinje uzaba bateranyije. Nubwo mwoterana mukiga, Tanzania igasinya, Amerika igateraho stamp, ariko Yesu atabaye muri iyo nama, je nobaseka. Nimuzamure amaboko. Haleluya, haleluya, haleluya. Pando saigove Mary Desi. Haleluya. Mugenzi wawe ngo Imana ntiyabaye muri iyo nama. None hari ikibazo gihari, ntacyo je nta kibazo kabisenge. Mana, mu izina rya Yesu, Imana data, turagushimiye kusenya iriya mbaraga y'abadayimoni kandi ikaba ihiye igashira. Imana data, turabihinyuye, turabisetse, Imana tubizungurije umutwe, haba ari twe. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Haleluya. Mu izina rya Yesu. Odese. Amen. Yeah, haleluya, haleluya. Tuzamure icyubahiro cy'Imana, tuzamure icyubahiro cy'Imana. Winyusha imbaraga z'abadayimoni. Hambinone. Tuzamura icyubahiro cy'Imana. Armadisa kapratate. Twamaganye imbaraga z'abadayimoni. Sobratate. Hey! Heta. Hey! Preda. Hey! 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 Heta so. Hey! Rubrash. Twamaganye imbaraga z'abadayimoni. Haleluya! Imana, mu izina rya Yesu, turagushima kuko uri umunyamaboko. Ubwiza bwawe ni imbaraga. Turagushima kuko ufite mu kuboko ntawamuvuvunura mu kuboko kwa. Turagushima kuko uri umunyamaboko. Turagushimiye ko wahemuye Satani, watsinze Satani ku mugaragaro. Turagushimiye ku bwami bwawe buzaho.